Nyagiso ubusanzwe wari umenyereye mu gukina filime ndetse na comedy. Ubusinzi ntabwo wari umenyereye kugaragara uri kunywa inzoga, none urafashwe. Wowe na bagenzi bawe mugiye gukubitwa mu buryo bukomeye kuko ntabwo byemewe gusindira mu rugo. Ntabwo byakunda, ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Nyagiso, wowe na bagenzi bawe ukomeje kubigisha ingeso mbi, ubusinzi ndetse n'ibindi. Ubusanzwe umenyerewe mu gukina filime ndetse na comedy, ntabwo umenyerewe kugaragara uri mu businzi. Wowe na bagenzi bawe mugiye guhanwa bikomeye nimudasobanura buri kimwe cyose uko mubajwe. Muhite mubaza icyo mushaka cyose, icyo mushaka cyose mukimbaze. Nyagiso, ushobora kureka inzoga byibuze ugafata icyo kurya mu buryo bugaragara. Kurya nibyo bya mbere wa mugabo we, kurya nibyo bya mbere. Urumva? Mu buryo bugaragara kandi mwakomeje kugaragaza ingeso mbi z'ubusinzi. Ikintu mugiye gukorerwa, buri muntu wese agiye gukubitwa inkoni 5000. Njye ntabwo nanywa byeri pe, ntaramenya imva n'ivano ya bino bintu pe, zazoba zarahenze. Zihenda iki wa musinzi we? Nyagiso, kubera yuko wakomeje kugaragaza uburere bubi hano mu ijuru, wakomeje kugaragaza ubusinzi bukabije kandi wabibujijwe. Nyuma y'uko umaze gukubitwa, ugiye no koherezwa ku isi kandi urajyaho n'amaguru. Mwe mwese gato twe kuri byeri wapi. Inkoni 5000 buri umwe wese nizo agiye gukubitwa, yaba Nyagiso ndetse na bagenzi be, kubera yuko bakomeje kugaragaza ubusinzi bukabije kandi mu ijuru ntabwo byemewe. Gusindira mu ijuru ni amakosa. Musubire ku isi mwese kandi murakubitwa inkoni 5000.